Haleluya! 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 Impamvu Yesu yazutse, mwa bantu b'Imana, twarubwira ngo twereke ko nta cyaha yakoze. Yesu muzi ukuntu yari ameze. Kumenya ko Kristo yavutse, akanapfa, ariko akanazuka. Iyo twinjiye mu kuvuka kwa Kristo, twarangiza tugakandagira no mu kuzuka kwiwe, tuba dukandagiye mu isezerano risha. Isezerano risha ritangirira muri Matayo, ariko ryuzurira mu kuzuka kwa Yesu. Mwavuga ngo amen. None bazongera kugira gute kumva? Abapfuye bumva ni abavuga gute? Ntabwo ari abapfanye amatwi, ni abapfanye agakiza mu mitima. Impanda nivuga, bose bazazuka. Umere bose mikorofone amfashe gusoma. Somera mu rwandiko rw'Abakorinto, Abakorinto ba mbere, ibice ni 15, umurongo wa 20. Ibice 15. Umurongo wa 20 wonyine. Umurongo wa 20. Ariko noneho Kristo yarazutse. Kristo yarazutse. Niwe muganura w'abasinziriye. Niwe muganura w'abasinziriye. Kuko ubwo urupfu rwazanywe n'umuntu. Nushaka usoma wa 20 wonyine, usubiremo wa 20 wonyine. Bibiliya iratubwiye ngo: ariko noneho Kristo yarazutse, niwe muganura w'abasinziriye. Amen. Imana iguhe umugisha, wakoze. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi. Ndashima Imana ya Isiraheli yo yabishatse, yabikunze, abavandimwe bakantekereza, bakampa umwanya wo kuganira ijambo ry'Imana abanaziri. Shimira n'itorero rya Nazareni ribemera kubavuga ubutumwa mwatekereje. Imana ibahe umugisha, ndabashimiye rwose, mwagize neza. Nari mperutse hano harashize amezi si menshi cyane, ariko mu bavugabutumwa benshi rero ku Imana yemeye ko nongera kugera hano, Imana ishimwe. Amazina ni Felix Ntuyahirya Imbarara. Ndashima Imana kubwo kuba hano hantu. Nshimiye abakozi b'Imana bari muri iki cyicaro batandukanye, Imana ibagire neza. Inshuti n'abavandimwe, aba bavugabutumwa twahawe amahirwe yo kuganira twese, Imana ishimwe. Nshimiye kubona abavandimwe kuva Nairobi, ba Rwirika brother hariya n'abandi benshi, Imana ibagire neza. Tuganire ijambo ry'Imana. Muvuga ngo amen. Imana ibahe umugisha. Nashatse ko tuganira namwe hejuru ya impamvu zitatu zatumye Yesu azuka. Sinzi kuririmba, ariko hari indirimbo tuba turirimba ivuga ngo utarigeze Zitanditswe kuri we. Adamu yakoze icyaha. Imana irema Adamu, yaramuremye, imushyira muri Edeni, hanyuma Adamu akora icyaha. Hari definition, hari ibintu bibiri bitandukanye: icyo bita mu Cyongereza sin n'icyo bita sins. Babishyize mu bwinshi, ni bibiri bitandukanye. Sin, icyaha, ni kimwe, ni ukutizera umwana w'Imana. Hanyuma andi makosa ariyo yose wokora udashingiye ku ijambo ry'Imana ni ibyaha, nubwo waba wakoze ikosa rimwe. Kwiba si icyaha, kwiba ni ibyaha. Iyo wibye akantu k'umuntu ntuba wakoze icyaha kimwe. Icya mbere, ntuba wakunze. Icya kabiri, uba wihaye ikintu kitari icyawe. Icya gatatu, ni ukuvuga ngo ushobora gukora akantu kamwe kakabyara ibyaha byinshi. Ariko icyaha gikomeye ni icyaha cyitwa kutizera Imana. Niyo mpamvu rero ikintu cya mbere umuntu agomba kubanza kumenya, agomba kubanza kumenya ko yizeye umwana w'Imana. Mureke mbabwire kano kantu: umuntu utarakizwa nta cyaha aza akora, ahubwo ubuzima bwiwe nibwo cyaha. Kubera ko ntiwovuga ngo kubera ko ngo nibye, ubwo nahise mpinduka umunyabyaha. Ah. Witwa umunyabyaha kubera ko utari wakizwa. Iyo umaze gukizwa neza, ugomba kubaho mu buzima bwigengesera kugira ngo utica amahame y'ijambo ry'Imana. Iyo ubukoze akantu gato kose wokora, uba ukoze ibyaha byinshi. Kamwe gusa wokora, ariko ukabanza ugakemura ikibazo cyitwa kongera guhura n'Imana, kubera ko Adamu akora icyaha yatandukanye n'Imana, kuko Imana yari yarabwiye Adamu ngo nurya kuri kino giti ngo no gupfa uzapfa. Ndashaka ngo muhuguke munyumve, mwavuga ngo amen. Imana yari yarabwiye Adamu ngo nurya kuri kino giti ngo no gupfa uzapfa. Bisobanuye iki? Bisobanura ngo Adamu umunsi yabikoze, Satani ngira ngo niwe wagiye kumurega, aravuga ati birya wavuze ko wavuze ko Adamu nakora icyaha no gupfa azapfa, ibi bintu ni biti. Imana kubera ko ntimuzamuririmba ngo Imana niyo kwizerwa, Imana niyo kwizerwa kubera amagambo abiri gusa. Ikintu cya mbere ni uko ivuga ibyo yakora, icya kabiri ikora ibyo yavuze. Ibyo ivuze yabikora, icya kabiri igakora ibyo yagize gute yavuze. Nayo Imana itandukaniye n'abantu. Abantu nibo bantu ba mbere bazavuga ibyo batakora, icya kabiri n'ibyo yakubwiye ko bazakora ntibabikore. Ariko Imana kubera ko itagombaga kwivuguruza ku cyo yavuze kuri Adamu, Yesu yemera gutandukana na Adamu. Adamu aba ari Adamu udafite Imana, Imana iramureka. Imana kubera ko ibyishimo byayo byari kuzabana n'umwana w'umuntu, iravuga ngo mureke nongere nce mu nzira kugira ngo nongere nigarurire uriya mwana w'umuntu. Yesu rero aca mu nzira Adamu atari gusobanukirwa, yitwa inzira y'urukundo, kongera kuza akajya mu mugore, akavuka, akajya ku musaraba kugira ngo umwizera wese Yesu yongere amugarure muri Eden. Hanyuma rero Yesu araza ajya mu isi, abaho ubuzima bwiwe imyaka 33, arangije arapfa arazuka. Nza numva hari amakuru abantu benshi bakunda kujyaho impaka. Isezerano risha ritangirira muri Matayo, ariko ntago ryuzurira muri Matayo igice cya mbere, ryuzurira mu kuzuka, kubera ko ubutumwa bwiza cyangwa se inkuru nziza igizwe n'ibintu bitatu. Igizwe no kumenya ko Yesu Kristo yavutse, ukamenya ko yapfuye, ariko ukanamenya ko yazutse. Umuntu wo kwibikaho amakuru y'uko Yesu yavutse, akamenya n'amakuru ko Yesu yapfuye, ariko adafite kuzuka kwa Kristo muri we, uwo muntu nta butumwa bwiza afite. Kugira ubutumwa bwiza ni ukumenya ko Kristo yavutse, akanapfa, ariko akanazuka. Iyo twinjiye mu kuvuka kwa Kristo, twarangiza tugakandagira no mu kuzuka kwiwe, tuba dukandagiye mu isezerano risha. Isezerano risha ritangirira muri Matayo, ariko ryuzurira mu kuzuka kwa Yesu. Mwavuga ngo amen? Umuntu wese usomye igice cya mbere cya Matayo aba atanga isezerano risha, ariko ntaba arikandagiyemo, arikandagiramo iyo asomye aho Yesu yazutse, nibwo uba ugeze mu isezerano risha. Umunsi Yesu yazutse nibwo isezerano risha twarikandagiyemo. Hanyuma rero impamvu ya mbere yatumye Yesu ko muhuze, nimuhuguke bamaye iminota itari myinshi kandi itari na mike ngiye gusoza. Impamvu ya mbere yatumye Yesu azuka kwabwira ngo agaragaze ko atakoze icyaha. Ngere kuri piano pa wicaye. Utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, imutanga mu maboko y'abanyabyaha baramubamba, asohoza ibyanditswe kuri we. Impamvu ya mbere kwabwira ngo agaragaze ko Yesu atakoze icyaha. Iyo Yesu aza gupfa ariko ntazuke, abantu ntituba twarabakize, kuko n'abasadukayo ntibemeraga ko umuzuko uhari. Ariko muzi impamvu mutekanye kandi mutuje, nuko Yesu wacu yazutse. Zamuri biganza tuvuge ngo haleluya. Haleluya. Nuko Yesu yazutse. Niyo mpamvu twavuze ngo Yesu niwe muganuro w'abasinziriye. Yesu yarazutse. Igitabo cya Yesaya ibice 53 kiza kivuga ngo ni ukuri intimba zacu nizo ngimi, ngo yasaga n'uwakubiswe niki n'Imana, ariko Yesu nta cyaha yari yarakoze. Yesu dore ibintu byiza yakoze mu ijuru, yari afite ubwiza bwiwe bwose hatavuyemo na kamwe, ariko aze mu isi Yesu araza asanga icyiciro cya nyuma gihari ni imbata. Yesu yemera kuba umugaragu w'imbata. Kubera ko Yesu yemeye kuba umugaragu w'imbata, hano hasi yaza ashaka ahantu ajya haheka kugira ngo hatagira undi muntu umujya inyuma mu gusuzugurwa. Yesu araza asanga hari umugaragu w'imbata, hari imbata. Yesu yemera kuba umugaragu w'imbata kugira ngo abe umuntu wa nyuma uciriritse. Nasubira kwa se mu ijuru, abe umuntu wa mbere ufite icyubahiro. Hanyuma twebwe abatuye isi twese dusigaremo hagati, hatazagira umuntu n'umwe uvuga ngo ntiyacunguwe, ngo Yesu yacunguye abakire. Twese turimo hagati. Mu baciriritse, Yesu yemeye kuba umugaragu w'imbata. Mu banyacyubahiro bakomeye baruta abandi bantu bose, Yesu yasize ubwiza mu ijuru. Twebwe twese turimo hagati. Uko waba umeze kose, ukora ibyaha cyangwa ubireke, ntihagire icyo witwaza, nawe Yesu yaragucunguye. Muvuga ngo amen. Nawe Yesu yagize gute? Nanjye ndimo we yanyuzeho, ngize gute? Mbabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora, arangiza. Nanjye ndi muri aba bantu Yesu yagiriye neza. Dore ukuntu Yesu yari ameze. Zamura ibiganza tuvuge ngo haleluya. Yesu yari ameze gutya. Yesu mu biganza bye, mu kiganza cy'ibumoso, ndasoje, mu kiganza cy'ibumoso yafashe ibyaha by'abari mu isi bose. Mu kiganza cy'ibumoso afata gukiranirwa kwacu twese, abishyira mu kiganza cy'ibumoso. Afata gukiranuka kw'Imana yari yarakuye mu ijuru kose, agushyira mu kiganza cy'iburyo. Yesu ajya ku musaraba, ngane mureba aha ngaha, agiye ku musaraba yari ateze amaboko gutya. Ibyasobanura ko Yesu yakoze icyo bita bridge, ikiraro kivuga ngo umuntu wese naza ave mu ntege nke aje mu mbaraga z'Imana. Ese ko birumvikanye? Umuntu wese mu kirimi cyiza ni ugutondagira. Iyo umuntu ageze ku kiraro aza agitondagira, akaba ageze hehe? Hakurya. Twese twari ibumoso kuko twari abanyantege nke. Yesu yemera gukora ikiraro, afata intege nke abihuza no gukiranuka kw'Imana. Ashaka ko umuntu wese atondagira kugira ngo aze ave mu ntege nke se, mu byaha byiwe n'amakosa byiwe, aje mu gukiranuka kw'Imana. Impamvu ya mbere yatumye Yesu azuka, kugira ngo agaragaze ko nta cyaha na kimwe yakoze. Yesu nta cyaha yakoze. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abapfuye bumva, ngo ntibazongera kugira gute? Kumva. Abapfuye bumva ni abavuga gute? Ntabwo ari abapfanye amatwi, ni abapfanye agakiza mu mitima. Impanda nivuga bose bazazuka. Muvuga ngo amen. Nukuri nimba zacu nizo yishizeho, imibabaro yacu niyo yikoreye, ariko twebweho twatekereje yuko yakubiswe n'Imana Data, kandi yazize ibyaha byacu. Yesu ku musaraba yadupfiriye twese, yaduje n'Imana, iwe Data wa twese wa mwenda Nibwo watabutse, yewe nawe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe, yewe nawe, yewe nawe twarababariwe, yewe nawe twarababariwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nitugera kwa Data aho yaduteguriye, tuzanezerwa cyane tubonye uwaducunguye, ntabyago nta ntambara, bizongera kubaho, tuzahimbaza Umwami wacu Yesu, tuvuge, tuvuge twese shimwe Mukiza. Zamura ibiganza tuvuge ngo haleluya. Haleluya, Haleluya. Impamvu Yesu yazutse mwa bantu b'Imana, kugira ngo twereke ko nta cyaha yakoze. Yesu muzi ukuntu yari ameze, ariko turi kumwe soza. Yesu yari afite icyo bita sumako, rukuruzi. Ka sumako murakazi, ka kandi bazashira ku kuma gutya kagahita kaza. Yesu yari afite sumako ku buryo uwanyuzeho wese ibyaha byamuvagaho bikajya kuri Yesu. Yesu yanyuzeho mbabaye, ibyaha byanjye bimuvaho bimujyaho. Yesu nta cyaha na kimwe yakoze, ibyaha byose yajyanye ku musaraba n'ibyawe. Ubushize narababwiye ngo nkereke icyaha ushaka gukora gusa ku bushake, ariko nta cyaha na kimwe Yesu atapfiriye. Yesu yazutse kugira ngo atwereke ko nta cyaha yakoze. Icya kabiri kwari kugira ngo atumare ubwoba bwo gupfa. Ubushize turi Burundi nababwiye ijambo abantu benshi bakunda kurikwepa, ukungana, mwumve ngiye gusoza, ukungana, ukunyinengwana, niko abantu baza bapfa bangana. Ibi bintu muze kubyumva cyane. Uko mwese mungana hano nta utopfa, twese uko turi aha ngaha nta n'umwe utopfa, twese twopfa. Icyo tuma tudapfa gusa nkibereke mu ntambara yabaye 94. Abantu hari uwo batemye ntiyapfa, ariko hari n'uwo basunitse arapfa. Aho ni ukuvuga ngo no muri buno buzima busanzwe uzasanga ari mu kuvuga ngo barantemye ntacyo nabaye, Imana akaba afite inkovu gusa. Ariko hakaba hari n'undi muntu, nigeze kumva radiyo y'u Rwanda baravuga ngo hari umuntu bakubise, hari umugore wakubise umwumbati umwana ngo arapfa. None umuntu bamukubita umupanga ntapfe, undi bamukubita umwumbati agapfa. Ntabwo hica umupanga, nta nubwo hica umwumbati, ahubwo umuntu apfa iyo icyo Imana yamuremeye cyarangiye. Ni ukuvuga ngo bagutemye ugifite akazi, ugihagaze mu murongo w'icyo Imana yakuremeye, ushobora kugasoza ufite inkovu ariko ugakora icyo Imana yakuremeye. Umuntu apfa ryari? Umuntu apfa ryari? Umuntu apfa iyo umugambi w'Imana warangiye, iyo umugambi w'Imana ku buzima bwawe warangiye. Ndabaha urugero rumwe rufatika. Yohana Umubatiza, nimba ari umugabo wakoreye Imana neza, ni Yohana Umubatiza. Yavuze ubutumwa bwiza bwiza, ariko bamuciye igihanga Yesu ari hafi aho ngaho. Aratubwira ati ugende mumubwire ngo Yesu aramubwira ngo mugende mumubwire ngo impumyi zirahumuka, ngo ibimuga biragenda, ngo ibipfa amatwi bwiza gute birumva. Yesu si uko atarakunze Yohana, ni uko akazi kari karangiye ka Yohana. Iyo akazi karangiye, Yesu ntiyitaye ku buryo ubwo aribwo bwose wapfa. Ndakubwiza ukuri rero, ntushire umutima mu kudapfa, ushire umutima gusoza icyo Imana yakuremeye. Mwavuga ngo amen. None se dusomye igitabo, kugira ngo nze gusoza, dusomye igitabo cy'Imigani ibice 20 umurongo wa 29, Pastor Jacques azavuga ngo ubwiza bw'abasore n'imbaraga, ngo ariko ubwiza bw'abasaza n'imvi z'uruyenzi. Hanyuma ubwiza bw'abasore niki? Ni imbaraga. Ariko ubwiza bw'abasaza niki? Ni ziriya mvi. Hanyuma umusore niki? Definition y'umusore niki? Umusore ni umuntu wenda gusaza. Nuva mu busore uzajya mu gusaza. Ariko umusaza niki? Definition y'umusaza ni umuntu wenda gupfa, kuko nyuma yo gusaza nta kindi cyiciro kihaba, haba gupfa gusa. Noneho rero ubwiza bw'umuntu wenda gupfa n'ubwiza bw'umuntu wenda gusaza, ubwo bwiza bavugaga ni ubumenyi bw'ijambo ry'Imana. Amen. Ni ubumenyi bw'ijambo ry'iki? Ry'Imana. Hanyuma ukamubona umuntu araje aratebeje, nta Bibiliya agira, arisokoje, yisize aka makeup, arasa neza, ngo ubwiza bw'abasore n'imbaraga. Ntabwo bavuze uburanga, bavuze ubumenyi bw'ijambo ry'Imana. Niba nta jambo ry'Imana ugira, niwe mukobwa mubi ku isi, niwe muhungu mubi ku isi. Ubwiza bw'abasore bavugaga, nubwo abasore n'abasaza ubwiza bwabo bose ni ubumenyi bw'ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana niyo fondasiyo y'ibintu byose twenda gukora kugira ngo dusoze umugambi w'Imana. None mureke mbabazi ko twese mu gitabo cya Luka ibice 13 umurongo wa 6 hari amagambo abiri. Ako turi kumwe? Muzamure ibiganza tuvuge ngo amen. Mu gitabo cya Luka ibice 13 umurongo wa 6 harimo amagambo abiri. Harimo amagambo y'umugabo witwa wari ufite ngo umurima w'umuzabibu. Hanyuma ngo araza ateramo igiti cy'umutini. Amaze guteramo cya giti cy'umutini, ngo araza arakireba umwaka wa mbere ntikera, umwaka wa kabiri ntikera, umwaka wa gatatu ntikera. Ngo arangije umutima uramubwira ngo naze agikuremo akirandure. Agiye kukirandura, umukozi wakoraga muri wa murima arambwira ati databuja, banza ureke kurandura kino giti, nanjye ndongera nkibagarire, nongere nuhire, ndebe ko kizongera kwera. Wa mugabo aramubwira ngo yakirandure, kirimo kumunyunyuza gusa amazi, nta mpamvu yo kugumana na kino giti. Igiti kimaze imyaka 3 kitarimo kwera imbuto. Wa mugabo aramubwira ngo kihanganire undi mwaka umwe. Bisobanura iki? Bisobanura ngo nyiri umurima, nyiri umuzabibu ni Yesu Kristo. Wowe gusura umutini. Noneho icyo Yesu yakuremeye ni ukugira ngo ukore imirimo data yashatse kugomba gusohoza. Iyo utayikoze rero, Bibiliya yaravuze ngo igiti, ngo ishami ryose riri ku muzabibu ngo ritere imbuto, ngo data azaritema. Bivuze ngo gukomeza kwishimira ubusore bwawe ni byiza cyane. Hari abahungu benshi bapfuye, hari abakobwa benshi bapfuye, ntabwo barenganye, bashobora kuba bari bararangije icyo Imana yabaremeye. Mureke ubwoba bwo gupfa, muhagarare hamwe. Ubundi kubaho niki? Kubaho ni ukwitegura gupfa. Ayo makuru muyamenye. Muzumva abantu benshi bavuga ngo dusirimbe vuga ngo umwanya urimo kugenda. Urimo kujya se turimo kujya? Ni urimo kugenda paraporo y'igihe uzapfira. Ntabwo ari paraporo kugira ngo dutahe. Ni paraporo yo gupfa. Nicyo umwanya, kuko turasiganwa no gupfa. Ntitwa dusiganwa n'umwanya ngo kurimo umwanya urimo kugenda, urimo kugenda. Turimo gusiganwa kugira ngo dusoze icyo Imana yaturemeye. Niturangiza kugisoza, tuzaryame dusinzire. Iyo umuntu ahumetse umwuka wa nyuma ku isi, ntaba apfuye, azahumeka umwuka wa mbere mu bwami bw'Imana. Bivuze iki rero? Bivuze ngo hagarara hamwe, urwane no kumenya intego yawe, uyikore neza. Tuzamure ibiganza tuvuge ngo amen. Abantu benshi bazavuga ngo ubwiza bwa Samusoni ngo ni imbaraga. Oya, ubwiza bwa Samusoni ntabwo zari imbaraga. Ubwiza bwa Samusoni yari intego. Kuko Imana ntishaka kuguha ibibaraga bidafite intego. Impamvu uhawe imbaraga ni ukugira ngo ushire mu ntego, wuzuze intego yawe. Kugira rero imbaraga nyinshi nta ntego. Ino si muzarebe, ino si irimo abanyembaraga n'abanyabwenge, ariko abakomeye cyane si abanyembaraga, hakomeye abanyabwenge. Iyo ufite ibibaraga byinshi nta mbaraga, uzinduka umukozi w'abanyabwenge. Aho kugira ngo ugire imbaraga nyinshi nta bwenge, aho wogira ubwenge bwinshi nta mbaraga. Aho kugira ngo ugire imbaraga nyinshi nta bwenge, ahubwo ugira ubwenge bwinshi nta mbaraga, kubera ko abanyabwenge bazakoresha abanyembaraga. Abanyembaraga ni abakozi b'abanyabwenge iteka ryose. Ubwiza bwa Samusoni ntabwo yari imbaraga, yari intego. Icyo yahushije, ntiyahushije imbaraga, yahushije intego. Imana yazi ishaka ngo imuhe imbaraga, ariko ashire yuzuze intego Imana yamuremeye. Transport ufite, imyenda ufite, inkweto ufite, akazi ufite, ntabwo Imana yabiguhunze. Nta kindi kintu Imana igushakaho. Irashaka kugira ngo wowe wuzuze intego y'Imana ku isi, uyisoze. Mwavuge ngo eme. None tuzogera mu ijuru tubwire Imana ngo Mana, ngo nabaye ngo iremera, ngo ikintu nakoze, ngo nakaza niba, ngo nageze Imana. Ubwire Imana ngo hari abakobwa batatu wateye amada. Iyo ntabwo ari intego. Imana ntiyo kuremera gutera abakobwa b'abandi amada, iyo ntabwo ari intego. Imana ntiyo kuremera kwesikoroka abantu, iyo si intego. Imana ntiyo kuremera kutubaha abantu, Imana ntiyo kuremera kugora abandi bantu. Ugomba guhagarara hamwe ukagira intego y'Imana. Umugabo umwe w'umunyabwenge bamubwira inama zitatu. Inama ya mbere ngo ntugace inzira ya bugufi utazi, hari inzira ndende uzi. Inama ya kabiri aramubwira ngo ntukagire amatsiko muri byose. Inama ya gatatu aramubwira ngo ntukarakare, ngo cyangwa ngo ufate icyemezo mu gihe ufite umujinya. Ariko abantu ikibazo bafite, umuntu bari mu kumutorera uburirimbyi, ariko afite amatsiko mu bupasitori, niho yaje kurunguruka. Urguta umwanya wawe, uzuza intego yawe. Ikindi cya kabiri, wice amashortcut. Dufite abantu batunze amamodoka y'inyibano, dufite abantu bafite utuzi birukanishije abandi. Ibyo ngibyo, ibyo wakoze, waciye mu nzira ya bugufi utazi, hari inzira ndende. Inzira ndende ni ukwitonda, ukagenda utuje cyane, ugasenga, ugatera intambwe ku yindi, Imana izakugirira neza. Nimuvuge ngo amen. Amen. Inzira imwe yo kwirinda urupfu ni uguhugira mu cyo Imana yakuremeye. Inzira imwe yo kwirinda gupfa ni uguhugira mu cyo Imana yakuremeye. Ugahuga, ukavuga ngo ndashaka kugisoza neza. Nubwo uzapfa, ariko uzapfa warasoje icyo Imana yakuremeye. Nimuvuge ngo amen. Yesu rero arashaka kutumara ubwoba bwo gupfa. Icya gatatu, ongera ukore kuri piano tani turangiza nze gusoza. Nitugera kwa data aho yaduteguriye, tuzanezerwa cyane tubonye uwaducunguye. Nta ntambara bizongera kubaho, tuzahimbaza umwami wacu Yesu. Tuvuge twese shimwa Mukiza. Iminota 5 isigaye, icya nyuma kwari kugira ngo tugarurire imbaraga z'Imana, kwari kugira ngo tugarurire. Nusoma igitabo cya Timoteyo igice cya kabiri, igice cya mbere, umurongo wa 7, kuko umwuka twahawe si uw'ubwoba udusubiza mu bubata, ahubwo ni umwuka w'imbaraga. Mureke mbabwire izo mbaraga. Ubushize turi hano mu cyumba nakabasobanurira ijambo ry'Ikigiriki risobanura ngo ni doulos. Doulos ni ijambo risobanura ngo ni serving by choice, ni ugukora ku bushake. Hari ijambo tuza tuvuga ngo twavuye mu bubata bwa Satani, ngo ariko ubu ngubu ngo twagiye mu bubata bwa Yesu. Ubwo bubata buratandukanye. Ububata bwa Satani ni Satani wadufashe ku mbaraga, adukoresha imirimo y'agahato. Ariko ububata bwa Yesu ntabwo ari Yesu wadufashe ku mbaraga. Yesu w'ikintu yakoze ni nk'uko ndabaha urugero kugira ngo muhite mubyumva. Ufite umukozi mu rugo, agakoropa, agateka, agakora ibintu byose neza. Ukaza umunsi umwe nimugoroba ukamubwira ati kuva none ntuzongere guteka, ntuzongere no gukoropa, mbigukuyeho. Wa mukozi wawe akavuga ati kubera ukuntu databuja nkunda, yankuye ku mirimo yose, kuva none ngiye kuzajya nyikuba kabiri. Wabyumvise? Ngiye kuzajya nyikubaka kabiri. Noneho si wowe bintegetse, we yari yambwiye ngo mbireke, ariko kubera ukuntu mbonye nkunda, ngiye kubikora mvunike kubera urukundo nabonye nkunda. Nibwo bubata bwa Yesu turimo. Yesu yaraje adukura mu byaha n'ibicumuro. Arangije ntiyababwira ngo mbagize imbata. Paulo impamvu yavuze ngo ndi imbata ya Kristo, Paulo yarebye ukuntu Yesu amwitangiye, areba n'ububi yari afite, aravuga ngo nta kindi kintu namwitura uretse kuba imbata yiwe. Ngiye nzemera mvunike, nzemera ngorwe, nzemera nkora ibishoboka byose kubw'urukundo yanyeretse. None ububata bwa Kristo hano butandukanye n'ubwa Satani. Ubwa Satani ni ku mbaraga, ariko ubw'Imana bukomoka mu rukundo dukunde, mu rukundo Yesu yadukunze, rukadutera kuvunika no kugira umurwa mwinshi kubera ko Yesu yatugiriye neza. Noneho umuntu, niyo mpamvu azabwira umuntu ngo senga, ngo gusenga biragoye. Si ugusenga bigoye, ni ugukunda Imana bimugoye. Umunsi yokunda Imana cyane, gusenga ntibigoye. Ngo tanga amaturo, ngo gutanga amaturo biragoye. Ntabwo ari gutanga amaturo bikugoye, ahubwo ni uko utazi icyo Yesu yagukoreye. Umunsi wamenye icyo Yesu yagukoreye, wotanga amaturo. Umunsi wamenye icyo Yesu yagukoreye, woririmba. Wamenye icyo Yesu yagukoreye, wosoma ijambo ry'Imana. Ariko kubera ko bidafite agaciro, mutegereje ko tuzobikora ku mbaraga, muzobikore kubera urukundo Yesu yatweretse. Nimuvuge ngo amen. Hallelujah. Ese birumvikanye? Yesu yaje kutugarurira imbaraga. Mureke mbabwire imbaraga twahawe. Nza numva abantu benshi bajya kuzisaba, umuntu akajya mu cyumba agasengera imbaraga, agasengera imbaraga, yarangiza akaguma mu cyumba. Uba wasenze nabi. Iyo usabye imbaraga ugomba guhita usohoka ukajya mu kazi. Ariko twasabye imbaraga, Yesu ntago yazibuze, ahubwo Yesu ahora yibaza ngo izi imbaraga murimo kunsaba muzazikoresha iki? Imbaraga za mbere yavuze, kuko yagiye kusezera abigishwa arababwira ngo ndagiye ngo kwa data, ngo nzabohereza umwuka wera, uwo ni uzabana azabagira iki? Abagabo. Umwuka wera twahawe nizo mbaraga z'Imana ziri muri twebwe. Imbaraga z'Imana zishinzwe iki? Zishinzwe kujya muri serivisi z'Imana. Kandi hari ibintu bibiri bitandukanye. Abantu bageze ku mwuka baza batandukanya icyo bita presence of Holy Spirit na power of Holy Spirit. Iyo umuntu yakijijwe yakira presence y'umwuka, nta wundi mwuka uzuza, ahubwo ikintu uzusaba cyangwa twatuvuga ngo Mana duhereze ngo umwuka wera ni imbaraga zawe. Imbaraga ni ukuvuga ngo presence y'umwuka igaragara mu cyo bita worship, ariko imbaraga z'umwuka zo zigaragara mu cyo bita service. Impamvu mwitereye cyane mukaririmba mukavunika mukaza mugasubirayo si uko mutakijijwe, mwarakijwe mwaho umwuka wera. Ariko iyo umaze kwakira umwuka wera w'Imana hazagenda hagaragara imbaraga zawe. Imbaraga zawe nizo zigushoboza gukora iby'Imana. Yesu yazutse kubera ibintu bitatu. Icya mbere ni ukugaragaza ko atakoze icyaha. Icya kabiri ni ukugira ngo tumare ubwoba bwo gupfa. Icya gatatu ni ukugira ngo duhereze imbaraga. Mwakire ijambo ry'Imana.